Yes, reka mbasuhuze kandi mbifurije ibihe byiza mwe mukurikiye Discover Magic TV. Twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muri hose kabisa, twizere ko mumeze neza. Update zirakomeje kumanuka muri transfer zikomeje gushyuha, amakipe yarimo kubikora bucece ariko ibintu bikomeje kuba bigenda neza cyane. Hanyuma rero ikipe ya Rayon Sport ikaba tayari rwose, ibiganiro byararangiye, igisigaye no gusinya ku basore babiri b'abarundi, Bigirimana Abed ndetse n'umusore witwa Nshimirimana Ismail Pichu. Abasore bombi nta gihindutse, umwaka utaha barambara umwenda wa Murera, barambara umwenda w'ubururu n'umweru nyuma y'uko ibiganiro byarangiye bamaze kumvikana. Ariko aba basore bakaba baramaze kumvikana Rayon Sport bagahita bitabira umwiherero w'ikipe y'igihugu y'u Burundi Intamba mu rugamba. Ikipe y'igihugu rero ikaba ifite umukino na Namibia, umukino ugomba kubera i Dar es Salaam ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka wa 2023. Iyi match rero nirangira nibwo aba basore bagomba guhita bafata indege rutema ikirere. Tariki 22 nibwo aba basore bagomba kugera hano mu Rwanda baje gusinya amasezerano hagati yabo na Rayon Sport. Ubwo rero ikipe ya Rayon Sport ibifashijwemo n'uruganda rwa Skol babifashijemo ndetse n'abaterankunga babo barimo Canal Plus, barimo RNIT Iterambere Fund, bakaba barimo gukusanya amafaranga cyangwa se barimo kureba uburyo babona amafaranga yo kuba baha ikipe ya Rayon Sport kugira ngo ibe yagura abakinnyi. Canal Plus ifite amafaranga yemeye ubwo Rayon Sport yayishyikirizaga igikombe cy'amahoro inayibwira ko igiye gusohoka. Hanyuma iki kigega cya RNIT Iterambere Fund nacyo gifite amafaranga cyemereye Rayon Sport. Hanyuma Skol yo twarababwiye ko ni miliyoni 200 bemereye ikipe ya Rayon Sport. Akaba rero aya mafaranga yose agomba kuza akaba yajya mu kuba yagura abakinnyi bahereye kuri Bigirimana Abedi ndetse n'uwitwa Nshimirimana Ismail Pichu. Hanyuma uretse aba basore babiri bavuye muri Kiyovu Sport, ikipe ya Rayon Sport igomba no kwinjizamo bidapfuka uwitwa Ntwari Fiacre. Uyu mugabo rero akaba ari umuzamu wafatiraga ikipe ya Kigali. Ubu nk'uko twabibabwiye ari mu ikipe y'igihugu Amavubi, ariko agomba kuba aza gusinyira Rayon Sport. Ntwari Fiacre akaba ategereje kureba ese deals muri Tanzania zirarangira zite, hanyuma rero akabona kuba yasinya. Hanyuma Rayon Sport ntabwo ari abo bakinnyi bonyine irimo gushaka, ahubwo nibitakunda kuri Ntwari Fiacre twababwiye ko bazajya kuri Nicolas Isebwato. Hanyuma ariko amakuru ahari nuko uwitwa Leandre Willy Esomba Onana, uyu nguyu yagombaga kuba yarasinye muri iki cyumweru mu ikipe ya Simba, ndetse kuwa kabiri yagombaga kuba yerekanwa, ariko kugeza n'ubu ntago Leandre Willy Esomba Onana uyu munyakameruni yari yasinya muri Simba. Ndetse rwose ibiganiro byari byararangiye ngo bisa naho hari agatotsi kajemo bita bisubira inyuma, bisubira irudubi, ndetse binavuga ko ikipe ya Rayon Sport noneho yaba yongeye kugira amahirwe yo kuba yakwisubiza Leandre Willy Esomba Onana mu gihe muri Simba byaba byanze, kuko ibiganiro muri Simba byongeye gusubira hasi. Akaba rero uyu mugabo witwa Leandre Willy Esomba Onana akaba muri n'ubu ngubu akiri muri Tanzania, ariko ibye na Simba bikaba rwose byaranze, kuko na n'ubu amazeyo hafi iminsi 4 kuko iminsi 5, kuko yagiye ku wa mbere agomba kwerekanwa ku wa kabiri, ariko n'ubu ngubu rwose ntabwo byari byaba. Tugeze ku wa gatanu, uyu musore rero bikaba bivugwa ko rwose ashobora kuba ibiganiro byaranze burundu, akaba ashobora kuba agiye kugaruka muri Rayon Sport. Hanyuma Joachim Ojera we agomba kuba yongera amasezerano, byo ni ibintu biri automatique rwose, ni ibintu bihari, keretse Rayon Sport wenda nitinda akiyonera izindi offre z'ahandi, ariko Ojera yamaze kwemerera Rayon Sport kuyisinyira.
ikindi gisigaye nuko Rayon Sport idepoza miliyoni 30 mu ikipe ye, hanyuma iyo ikaba yaha Ojera ayo bavuganye, kuko Rayon Sport yaciwe miliyoni 30, ahasigaye Villa ikivuganira na Ojera, ndetse ni bamaze no kuvugana. Igisigaye nuko Rayon Sport yo yishyura miliyoni 30, hanyuma bakagabana na Ojera, agahita asinya imyaka 2 muri Rayon Sport. Hanyuma undi mukinnyi ni Youssef Rab. Uyu ni umusore w'umunyamaroke ukinira wahoze mu ikipe cyangwa se ukibaruwe ku ikipe ya Raja Casablanca. Uyu musore yari yatijwe muri Rayon Sport mu mwaka wa 2021 ndetse anitwara neza mu gice cya mbere cya shampiyona, ariko birangira asubiye iwabo igitaraganya, we no umusore wundi bari bazanye witwa Ihabu. Hanyuma rero aba basore bombi bakaba bari batijwe na Rayon Sport mu masezerano bari bafitanye n'ikipe ya Raja Casablanca. Rayon Sport umwaka ushize yari igiye mu kwezi kwa mbere yari igiye kugarura uyu musore witwa Youssef Rab, ariko birangira itamugaruye kubera ikibazo cy'uko abakinnyi liste yari yuzuye. Hanyuma rero bikaba bivugwa ko n'ubu uyu musore witwa Youssef ashaka kuza muri Rayon Sport cyane, kubera ko muri Raja Casablanca nta mwanya yabonayo rwose. Bigaragara ko ari muri Maroc mu cyiciro cya mbere ashobora kuba yarabonye bitakunda. Ikindi nuko ubwo yari ari muri Rayon Sport yari yatangiye kuba expose cyangwa se yatangiye kugaragara kuri level yuko n'amakipe atandukanye yari yatangiye kumwifuza. So rero uyu musore bikaba bivugwa ko rwose agomba kugaruka mu ikipe ya Rayon Sport byanze bikunze, cyane cyane ko uyu musore abona ko Rayon Sport igiye gusohoka, ariko Rayon Sport nayo ikaba ivuga ko uyu musore yamugarura mu gihe Onana yaba birangiye asinyiye Simba, akaba yaza aje gusimbura Onana, cyangwa se mu gihe Eritier Ruvumbu yaba atagarutse muri Rayon Sport, cyane cyane ko we bataramara kumvikana nubwo we afite ubushake bwo gukinira Rayon Sport. Ubwo rero uyu musore witwa Youssef Rab tukaba nawe dutegereje kumenya ibye, ese aragaruka muri Rayon, biragenda gute? Ubwo no gutegereza tukareba. Milton Kalisa muri APR FC, iyo ni deal done, ni umusore ugomba gukinira APR FC, akaba ari rutayizamu w'umugande wakinaga ikipe ya Vipers. Uyu musore rero akaba agomba gusinyira APR FC we na Alan Kayiwa, bakaba bategereje yuko APR ibona ubuyobozi bushya kugira ngo babone abo basinyana nabo amasezerano. Muzi ko Lieutenant General Afande Mubaraka Muganga nyuma yuko ahawe inshingano zo kuba umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda CDS, agomba kuba areka izi nshingano zo kuyobora APR kubera ko inshingano zamaze kumubana nyinshi. Akaba rero bivugwa cyangwa se byaramaze kuba byumvikana ko uyu mwanya wa chairman wa APR ugomba guhabwa umugabo wahoze ari chairman w'ikipe ya Marine Football Club, akaba ari Lieutenant Kano Richard Murasira. Akaba rero uyu nguyu ari ugomba kuyobora ikipe ya APR FC, ariko rero bikaba bitarakorwa n'inama y'ubutegetsi y'iyi kipe ngo bikirwe ku mugaragaro cyangwa se bigirwe officiel. Ari nayo mpamvu ikipe ya APR FC yohereje aba agent hirya no hino ku isi kugira ngo bayishakire abakinnyi beza b'abanyamahanga. Twarababwiye ko igomba kwinjizamo abakinnyi 8 b'abanyamahanga, ariko bikaba byarabaye bipendinze kubera yuko batarabona ubuyobozi. Ubwo rero abakinnyi baryamye hirya no hino bakaba bagomba kuba basinyira ikipe ya APR FC nyuma yuko izaba ibonye ubuyobozi. So nibyo ngibyo rero muri updates zirimo kugenda zimanuka. Muri polisi tuzabigarukaho, muri AS Kigali tuzabigarukaho, biracyacecetse ndetse no mu ikipe ya Kiyovu Sport. Gusa muri Bugesera bamaze gusinyisha umusore witwa Muhoza Tresor, akaba ari umusore wakiniraga ikipe ya Mukura Victory Sport, yasinye imyaka 2. Hanyuma kandi mu ikipe y'Amagaju bakaba bamaze gusinyisha umusore witwa Kabisa Nyakagezi ndetse na Kigeme. Aba bombi ni abasore bakiniye ikipe ya Musanze, undi yakinaga Mukura Victory Sport. Ubwo rero Amagaju nayo akaba azamutse mu cyiciro cya mbere, bakaba barimo kugerageza uburyo ibintu byagenda neza, byajya mu buryo. So nibyo ngibyo rero, reka mbashimire cyane. Izindi update ni mukanya uko amakuru ya sport cyase uko bigenda bimanuka.